bo umurimo wanje wari mu rutoki ubwo nahingaga mvanze ibihingwa nahingaga ibishimbo mu rutoki none ubu byose byagenze gute amazi yarabitwitse birarimbuka ombe sindiho guco. Perezida wa Repubulika turi kumutabaza kuko twaharaniraga kwigira ngo turebe ko hari icyo byatugezaho tuvaho turi tugeraho tugera, none ntago biri gukunda kubera ibi biza. Mbere Urwego TV musanzwe mukurikira kuri YouTube amanywa nijoro, ni kumwe nanjye Sakwizera umunyamakuru wabigize umwuga kandi ubikora yabishegeye. Ubu turi mu murenge wa Rubavu ahantu hitwa Rwangara cyangwa se muri Murambi, ni ahantu havutse ikiyaga, bamwe babyita ikiyaga abandi babyita ibiza. Reka turebe ibyo ari byo turababwira. Stay in touch, kora subscribe, kora share, ayo kuduhe na comment. Muze mwiriwe neza. Yego mwiriwe. Nitwa bande? Nitwa Sebarora Jean Baptiste. Tugusanze na ahantu bita ko bavutse ikiyaga gishyashya. Nicyo uvuga kuri kino kiyaga gishyashya cyangwa se byatangiye gute? Ahangaha twagiye tubona amazi aturutse iruguru iriya. Batubwira ko hari umugezi wa Mizingo ndetse na Mutura yihurije hamwe. Nuko birangije biraza birayoma ikiyaga ahangaha mu mirima yacu. Urabona padoki hano iruzuye na iri iruzuye. Ndetse n'ibishimbo hara hirya byagiye byuma kubera aya mazi. Byatangiye ryari? Bo ko biri kose hashize nk'amezi 6. Ni ibintu bimaze amezi 6 se ku buryo ubuyobozi nta n'ikintu bigeze bivugaho? Ni ukuvuga bagiye batubaza uko bimeze gusa bakadusura, ariko nta kindi kintu kirenze ibi ngibi cyari cyakorwa. Numwe mu baturage bagize ingaruka n'ibi biza. Urabona ngaha amatungo yaharishaga iyi padoki na iriya ndetse na bira bishimbo byo hakurya ni mu wanje n'intoki zarumye. Aha hantu ndi kubona wagira ngo hari hasanzwe ikiyaga cyamaze imyaka 5 amatungo yaharishaga. Amatungo yaharishaga. Aha hantu se nahawe? Hano hantu nahanje. Ariko n'ubundi mbere yuko haza ikiyaga hari hameze nk'ari umwobo kuko ndi kubona abana bari kogeramo iki. Mbo numubande ariko ntabwo hari umwobo. Icyo hari hamaze nuko amatungo agomba kuharisha. Amatungo yaharishaga, ariko mbere yuko amatungo harisha twarahahingaga. Urabona ko harimo imitabo twahingagamo hano hose. Hari ikintu se bibabangamiyeho n'ubundi ko ndi kubona abana bari kogeramo? Mbo biratubangamiye cyane. Urabona amatungo ubwatsi bwarabuze kubera kuko aya mazi yahazimagije. Ikindi imyaka ibishimbo bikaba byarumye n'insina zikuma. Ikindi aba bana ubona baba ari koga bogera umungumu, twagiye tubiyama ntibabyumva, bashobora no guhura n'ingaruka ukabona umwana aguyemo. Ngayo nguko rero ubwo tukaba twasabaga kugira ngo mudukorere ubuvugizi, noneho uyu mugezi uzarebe uko ugomerwa, werekezwe ngo muri Sebeya nangwa se uje mu Kivu, maze noneho twongerere imirima yacu yongere igarurirwe mega ubusugire bwayo, tubone uko duhinga n'amatungo yacu. Wavuze ko ari imigezi ibiri, urongera uravuga ngo uyu mugezi uri gushaka kuvuga iki? Ni imigezi ibiri. Rega twabonye ije na makuru baduha yuko ari Mizingo ndetse na Mutura byihurije hamwe, ariko aho byihurije hamwe ntabwo tuhaze. Twe twabonye umugezi uza wiroha mu myaka yacu. Ubuyobozi bwabivuze iki? Ubuyobozi nta kindi bwigeze butubwira bwo kugira icyo batubwira kuri byo. Ese wowe ugereranyije ubona byaratewe n'iki kugira ngo uwo mugezi uyobe? Mbo tujya twumva amakuru, niba ari atari yo simbizi, ko uyu mugezi hari ikivumo wajagamo. Nungu icyo kivumo ngo cyaruzuye. Kivumo ni ukuvuga iki? Kivumo ni ahantu haba hari urutare. Urwo rutare haba harimo umwobo. Ahantu hawe hatewe n'ibibiza cyangwa se hatatswe n'ibibiza hangana gute? Ubuso wari ufite twatatswe n'ibibiza bungana gute? Ni ukuvuga ngo ubuso
bwaho hafashe hanjye bwite hangana na hegitari. hangana na hegitari. Kuko ni muri Pado. Ariko nge ndabona ari ikiyaga gito, reka nkita ikiyaga kuko nabuze ukundi kuntu mbivuga. Yego. Ndabona cyo ubwacyo kitageze no kuri 1/4 cya hegitari. Kute uri kuvuga ngo ntabwo hose uri kuhabona. Ura hano turi hano hirya inyuma hari hahandi ibishimbo byumye. Muraza kuhagera biba ngombwa naho muhakamere inyuma bigeze iriya hirya inyuma. Ubwaho ni hanini cyane, hashobora ko hafite nka hegitari zingahe hose hamwe. Aha amazi yazimagije hose hagira ngo muri hegitari enye. Duturutse iriya ku muhanda ukazamuka ukagaruka ugasubira hirya. Uba bifiteho ubushobozi bwo kuba wazimya kino kiyaga cyangwa se wakumira aya mazi, ni gute wabikora? Mu bushobozi ntabwo twabuze ubushobozi, twaranatabaje. Ndavuga ku giti cyawe ubayibonye ubushobozi, ni gute wabikora? Mbayemo uyu bushobozi nanabufashwamo n'ubuyobozi, kubera ko icyatuma uyu mugezi uzima nuko ushobora kugomererwa iriya ruguru ukaba wakatishwa ukerekezwa muri Sebeya. Iyo nasaba ubuyobozi nuko bwareba uburyo twahombye bukaba bwagira inkunga budutera kugira ngo busane icyuho cy'imyaka yacu yaje kwangizwa n'ibi biza. N'ubu bwatsi urabona ko byagenze. Uko biri kose ntago navuga ko ubuyobozi bwanze kubikora. Birashoboka ko wenda bashobora kuba bari mu nyigo z'icyo bakorera aya mazi, ariko twe ntabwo tuzi icyerekezo. Ugereranyije nk'ibintu cyangwa se ibihingwa wahingagamo hano, ubona warahombye nk'ibintu bingana iki mu mafaranga? Uko biri kose ahangaha inka zarishaga zabonaga umukamo ku buryo nibura nko ku kwezi ntabwo naburaga 500. Urumva nawe ukube n'aya mezi yose 6. Imyaka ibishyimbo nayo yarangiritse, nta kintu tuzasarura. Urumva ni ukuvuga ngo muri make nabyo byafata nko mu 500. Nkayo nguko rero urumva twahuye n'ikibazo ngicyo twari dukeneye ubufasha kugira ngo twunganirwe. Mukecuru mwiriwe? Yego. Abita bande? Nitwa Nyiramagayane Saveria. Nje ndangije umwaka muzima ndahinga. Urumva nkanjye ugeze hano ari ubwa mbere mpageze, nshobora kugira ngo hano hari ikiyaga ariko gisa nabi. Oya, ntabwo hari ikiyaga. Bimeze gute? Hari imirimo igandutse, mbega ndakibazo cyari kifite. Aya mazi rero nge narahingaga, ariko ngewe ndangije umwaka muzima ndahinga. Mbura mbere yaho. Abatubwiye mbere batubwiye ko hashize amezi 6, none uravuze ngo hashize. Nge ni umwaka muzima, mwabaza n'aba baturanye. Ushaka kumwunganira? Murakoze kumva kanya k'ijambo. Amazina yanjye bwite nitwagize Pierre. Ubwo twagiye tubona amazi aje buhoro buhoro, ahera mu murima wa mama. Mama ninde? Magane Saveria uyuvuye ahangaha. Uriya. Ubwo abanza kurekamo, nyuma yaho agenda asagura indi mirimo y'abaturanyi ku ruhande. Murabona ko yabaye ikiyaga, bigaragara ari ikiyaga, namwe n'amaso yanyu mubona. Ubwo rero yagiye yaguka, ubundi tukibaza ngo aya mazi yaje ahangaha kwagiye kuzatwicinjira tuzabaho gute? Byatangiye ryari ko bamwe batuvuga ngo hashize umwaka, abandi bakavuga ngo hashize amezi 6, hari n'abambwiye ko hashize iminsi 2. Ubundi agitangirira mu murima wacu arangije umwaka. Ubwo rero abava ko amezi 6 yamaze kuzura mwacu, agenda asagura indi mirima nuko mutahagera neza hari. Ngubu nje mfite n'imbogamizi ko ashobora no kunsenyera, kuko aya mazi ageze nyuma y'uwanje ari kubura nka metero 5 kugira ngo yegere inzu. Agenda yiyongera muri make. Agenda akura. Aya mazi hari n'amazu yatangiye kugeramo. Yari hafi bura nka metero 3 kugira ngo agere ku nzu yanjye. Ugereranyije n'iki yaguhombeje ku bikorwa wakoraga?
bo umurima wanjye warimo urutoki, ubwo nahingaga mvanze ibihingwa, nahingaga ibishyimbo mu rutoki. None ubu byose byagenze gute? Amazi yarabitwitse birarimbuka, ubu mbese ndiho guca. ubu uriho gutyo kandi nibyo byari bigutunze. Urifuza ko byagenda gute? Bo icyo nasaba leta y'ubumwe ni uko yareba uburyo ariya mazi ahakomoka ikaba yashyira mu yindi migezi nka Sebeya ikaja mu Kivu. Ikindi kandi wenda bandebera kure, ubu nta bushobozi mfite bwo kuba nakwifasha ngo mfashe n'umukecuru wanje, kuko ari hatugize hose hagenje gute habaye ikiyaga. Aho hantu uvuze utuye ni naho utuye na wowe n'umukecuru wawe cyangwa se ni ingo zitandukanye? Ni ingo zitandukanye. Ingo zitandukanye ariko imirima iregeranye. Byaje buhoro buhoro tukabira ubuyobozi bw'umudugudu n'ubw'akagari bakatubwira ko bazashaka uburyo amazi bayobya, ariko twarategereje turaheba kugeza n'iyi saha. Mwigeze mubikora bwa kabiri se nibura ngo mubibutse ko bashobora kuba barabyibagiwe? Twabikoze inshuro zirenze nk'eshatu. Barahagera tukabona barafotoye bagatwara, igisubizo kikaba cyakinyi mutegereze. Ahubwo hari ikindi kibazo dufite, turimo kubona abana baza kogamo, sinzi nabo bigiye koga. Dufite amazi ko umwana ashobora kugwamo bikaba byatera igihombo ababyeyi ndetse na leta, kuko ni abana batoya. Icyo twasaba ni uko ubuyobozi bw'umudugudu bufatanije n'ababyeyi b'abana bashyiraho kubakumira ntibaje baraje muri aya mazi, kubera ko ashobora kubateza ibibazo. Uretse kandi no kuba wenda umwana yaheramo, ndatekereza ko aya mazi ashobora kubatera n'uburwayi. None se ubundi bigeze kutubwira ko ngo yaturutse ku migezi ibiri. Iyo migezi mbere ntiyabagaho? Iyo migezi ubonye twumva ko yahozeho, ariko noneho ija kutuzira twabonye bije guca. Ubwo nanjye ndibaza ndi isahari mbere yajagaye. Nitwa Bayisenga Florence, tuye mu mudugudu wa Gwangara, Kagari ka Murambi, Murenge wa Rubavu. Ikibazo nahuye nacyo, ndi umudamu ukunda kwiteza imbere mu buryo bw'ubuhinzi, ngahakura mituweli, ngahakura n'amafaranga yo kwishyurira abana ku ishuri, ngahakurana n'iforome. None naje guhura n'ikibazo cy'ibiza by'amazi, sinzi ngo yaturutse. Ubwo rendi gusaba ubuvugizi ng'ubuyobozi mutuvuganire rwose, ni ibihombo kuri twe. Sinzi aho tuzongera gukura n'iforome z'abana, sinzi naho tuzakura mituweli. Turi kugira ngo mwe mutugerere kure aho twe tutashobora kugera, mutuvuganire. Aya mazi yaranyangirije ahantu mbingamo abakure 17 y'ibishimbo, ngakura imifuka 2 y'ibishimbo. None aho hantu hose narahahombye, imishingiro nararanduye, iyindi yarohamiye mu mazi. Kugira ngo wenda rwose pe sinjenje nyine, hirya no hino twese turi kumwe n'ibyo biza, mbese duhanganye nabyo. Ubwo rero turi kugira ngo mutuvuganire wenda mureko mwatugenza. Urumva niba amazi yaraje, mwebwe ubwanyu abaturage musanzwe muhinga ntimuyayobye, uri kumva abandi bantu se cyangwa se ubuyobozi hari iki buzakora kugira ngo buyayobye? Twewe kuko twe duciye bugufi hejuru y'ubuyobozi, mwahatugerera mukatuvuganira rwose. Byaba ngombwa mukatubwira na perezida w'igihugu kamazi agiye kudutera inzara, akadutera kugwaza bwaki, no kutishyura mituweli, no kugura n'iforome y'abana, kandi twari dufite ubushobozi bwo kuyigurira. Ukuri kutureba guca rero, twese turi ingeri zitandukanye. Haduhagaze ni mu kibuga, ni ikibuga cy'inga ariko naho harahingwaga. Twe hakurya urukureba no hino urukureba, ibishimbo byarumye atari uko byeze, byumye ari umushogoro. Benshi baranduye imishingiriro, abandi bayirekamo imwe yarohamishijwe n'amazi. Mbese ni gutyo bimeze. Uretse ahantu duhagaze ko
ho basigaye bahazirika amatungo ariko naho harahingwaga naho ubundi turahingaga mbese ndowageze amazi yose agarukiye nahatangiriye gageze kure ubwo rero tugamudukorera ubuvugizi. Nitwa Murekatete Olive. Ikibazo dufite gitewe n'aya mazi, twebwe nta n'isambu tugira aha ngaha, turi abantu tuza tugakodesha tugatanga amafaranga tugahinga ku myaka. None twarahinze imyaka ihura n'ibiza by'aya mazi. Perezida wa Repubulika turi kumutabaza kuko twaharaniraga kwigira ngo turebe ko hari icyo byatugezaho tuvaho turi tugira aho tugera. None ntago biri gukunda kubera ibi biza, ariko tuzi ko nta kintu kimunanira. Mwe mwatugererayo nk'ijwi rya rubanda, mudufashe mumutubwirire ko tugiye kwicwa n'inzara. Atari uko turi ibigwari, twari twaraharaniye kwigira ariko ibiza bikaba byanze. Amazina ni Mukeshimana Jean Damascene. Nanjye ahangaha mbafite imyaka yangiritse, yangijwe n'aya mazi. Ubwo rero amazi akiza yaje tubona ko ari amazi wenda adafite imbaraga, ariko twatunguwe no kubona amazi abaye ikiyaga. Dukurikiye imvano y'uyu mugezi dusanga ari amazi aturuka mu isoko iva Nyabihu Bigogwe. Aha uko hareba buriya aya mazi amaze gufata ahantu h'abaturage bageze ngo muri hafi 20. Ubwo rero abaturage 20 ingo zigeze muri 20 n'imiryango yabo urukumva ko igiye kwicwa n'inzara bitewe n'aya mazi. Bityo rero urabona ko nkanjye icyari kimbeshejeho nari ndazweho ibyo byo kurya byakagombye kuva mwiyo sambu, ubu ndayo. Ubungenge dufite rero nuko tugiye kubura ibyo kurya kandi twari dufite aho kubikura. Bityo tukaba dusaba kugira ngo ngamwe ijwi rya rubanda mutuvugire, noneho ubuyobozi bw'akarere nubwo inzego z'ibanze zidahwema gutanga amaraporo zisaba kugira ngo akarere kagoboke abaturage bahuye n'ibiza, namwe mutuvugire, noneho byibuza akarere kamenye ko hari abaturage bafite ko tugiye kwicwa n'inzara kandi turi mu gihugu kandi twarakoze. Murakoze. Nitwa Safari Emmanuel. Nanjye ngaba narahuye n'ibi biza. Amazi gabaye aho tubonaga ari kuza make make. Tubaje amakuru batubwira ko gavuye Mizingo. Gavuye Mizingo, abafite imirima bagenda baragira ute baragomorera garatambuka. Garamanuka gafata imirima yanje igeze ngo muri 2. Gafashe imirima yanje igeze ngo muri 2, nari mbinzi birayi nasarura toni 2. None ubu abana banje bishwe n'inzara, nta kintu bafite cyo kubahereza ku mpamvu z'ibiza by'amazi. Asarura toni 2 muki mu birayi byo nahingaga. Nicyo kintu cyonyine wakoraga wari umuhinzi? Nje nari ndi umuhinzi. Ubu se kuva icyo gihe kugeza iyi saha ukora iki? Ubu mbere yawe nukuja gucikiraka. Nukuja gucikiraka, ariko ikiraka nacyo ndako kiba kindosheje kubera ko ubundi nje narihingiraga. Ngigisha abana banje ngagira ute, none ubu bisigaye biranzumbuwa, abana banje gose bishwe n'inzara ndi wareba. Cyo nasaba leta muri rusange nukugira ngo agamazi aho gari gaturuka bongere bagira ute, bongere bazaje bagagomorore, bongere gasubire muri sebe ndakimiza ba leta. Nitwa Ndahayo Jean Marie Vianney, komoka ahangaha mu mudugudu wa Rwangara, mu kagari ka Murambi, mu murenge wa Rubavu.
nshinzwe umutekano muri uyu mudugudu. Abaturage batugejejeho ibibazo bitandukanye by'ibi biza byaje, batubwira ko bababwiye icyo kibazo ariko batubwira ko nta kintu mwigeze mubikoraho. Ni mwari musanzwe mubizi se cyangwa n'ubwa mbere mubyumvishe? Ibi ngibi twari dusanzwe tubizi, tubibona twabibonye gutyo, ngibiza nyine bije bitugwiririye, tubimenyesha inzego z'akagari, inzego z'akagari ziramanuka zirahagera, zitanga raporo ku rwego rw'umurenge, umurenge nawe warahagurutse urahagera, ndetse ahangaha n'akarere karahageze. Kuvuga ngo rero ntabwo twigeze tubitanga ko biri, twarabitanze kabisa. None ni iki mwumva kitakozwe kugira ngo abaturage babone cyangwa se barenganurwe, ibi biza bikurweho? Ni iyihe mpamvu bino bintu bitakozwe neza kugira ngo abaturage basubizwe ubutaka bwabo? Ni ukuvuga ngo ibi ngibi twe tukimara kubitanga ngo urwego rw'umudugudu, kuko ni n'akagari, iki ni ikibazo kiturenze, ntabwo ku bwacu twagomba gufata umwanzuro wenda ngo duhite tuvuga ngo bigende guca, kuko ni ikibazo kiturenze. Ubwo rero kuba twarabitanze akarere kakaba kabizi, akarere ko ndakeka ko mu bushobozi bw'akarere, akarere bafite ukuntu bazabigenza aya mazi, bakareba uko bayafunga ubundi bikarangira. icyo wenda nasaba ni ugusaba abaturage kugira ngo bere gutekereza ko ubuyobozi iki kibazo butakizi cyangwa wenda bwacirengagije, kuko uko byagenda kose buriya buri kubitekerezaho uko bizakorwa, uko byagenda kose ubuyobozi nta kintu cyabunanira, buzabikora kandi aya mazi yazahagarara burundu. Sawa, urakoze cyane. Sawa, namwe murakoze.